nyamara byo ariko sibyo. Haleluya. Amina. Ariko ndimo ndashaka gusoma hano bahebura ibice bimwe. Ndasoma nta kindi kintu ndi bwongereho, ariko ndongera nsome naho muri Yohana 14:20 umuntu w'Imana kuzaraza kundebera byasaba rwa ngo nibwo bugingo buhora vuba kumenya akamenya. Haleluya. Nuko rero isezerano ryo kwinjira mu buruhukiro bwayo rikiriho dutinye, kugira ngo hatagira uwo muri twe wasa nk'atarishyikira, kuko natwe twabwiwe ubutumwa bwiza nk'aba bantu. Nyamara ijambo bumvise ntibaryakira, ntiryabagiriye umumaro, kuko abaryumvise bataryakiranye umutima wizera. Haleluya. Naho twebwe ubwo twizeye twinjira muri ubwo buruhukiro, ubwo yavuze iti narahiye umujinya wanjye ntibazinjira muri ubwo buruhukiro bwanjye. Aribwo Imana yaruhutse irangije imirimo yayo imaze kurema isi, kuko ari wowe yavuze iby'umunsi wa karindwi iti Imana yaruhutse imirimo yayo yose ku munsi wa karindwi. Kandi nanone ngo ntibazinjira muri ubwo buruhukiro bwanjye. Nuko rero ubwo bisigariye bamwe kwinjiramo, babandi ba kera bumvise ubutumwa bwiza bakaba barabujijwe kwinjira muri ubwo buruhukiro, kwinjiramo no kutumvira, Imana yongera gutoranya umunsi ari uyu. Haleluya. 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 Mu kigande baravuga ngo singa wakati teka wakati. Haleluya. Singa wakati teka wakati. Haleluya. Haleluya. Imana yongera gutoranya umunsi ari uyu munsi ivugira mu kanwa ka Dawidi, nubwo hashize igihe kirekire cyane aya magambo yamaze kuvugwa haruguru ngo uyu munsi nimwumva ijwi ryayo ntimwinangire imitima. Haleluya. Haleluya. Umurongo wa 8. Iyo Yosuwa baruhura, Imana yajyaga kuvuga hanyuma iby'undi munsi. Haleluya. Ndashima Imana nabonye. Haleluya. Imana ari mwene data hano twiganye ubu butumwa muri 98 turabazibakira. Haleluya. Ndingira ko yajyaga duhura kabusunzu bajya gufaya. Haleluya. Ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera. Haleluya. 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 Singa wakati ya Toma. Singa wakati teka wakati. Haleluya. Nukuvuga ngo ijambo ryitwa singa wakati. Haleluya. Umuhinzi yagiye guhinga. Haleluya. Kugira ngo batibagirwa na kizi imbuto cyangwa se igicuma. Haleluya. Haleluya. Ahaca kanuza kakaziga. Haleluya. None agahinga kuko umurima bari munini, ariko kuko intabiri za kuza kubisa mu masaha 4-5. Haleluya. Ashobora kuza kuhibagirwa. Haleluya. Ariko kuko umugande wabizi none aravuga ati wowe haleluya. Haleluya. Iyo Yosuwa baruhura, Imana ntiyajyaga kuvuga hanyuma iby'undi munsi. Haleluya. Iyo Yosuwa baruhura, Imana ntiyajyaga kuvuga hanyuma iby'undi munsi. Nuko rero kubw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana. Haleluya. Inkoni nyine. Haleluya. Sabato. Haleluya. Haleluya. Kuko winje muri ubwo buruhukiro bwayo nawe aruhutse imirimo ye nk'uko Imana yaruhutse iki yayo. Haleluya. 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 Ariko buriya barokora basomye ba Bibiliya mwene data, turamenye yuko nasa turi yo mwitangiriro. Turamenye yuko buriya nasa batijya mwitangiriro. Nta jambo ryitwa isabato turi mu gitabo cy'itangiriro. Haleluya. Ahubwo harimo umunsi witwa
karindwi. Haleluya. Karindwi. Kandi muri Imana yaruhutseho imirimo yayo yose. Haleluya. Noneho ngo yinjire nawe muri ubwo buruhukiro ariko si isabato. Haleluya. Nawe araruhuka. Haleluya. Ariko muzi imodoka yitwa mekanike, ziriya modoka zitwa Fiat. Haleluya. Ubu ngubu zisigaye muri Kongo. Haleluya. Kagano mu Rwanda ntabwo wabona ahantu yitwaye. Haleluya. Ariko mu kuvuga ngo iyo ugeze mu ikorosi abagabo nka batatu bahita bajya kuri vora kugira ngo bayikate. Haleluya. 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 Kugira ngo bayikate ukuvuga ngo ni mekanike yikata igomba abagabo batatu kugarura ukuvuga kugira ngo izajye kuva mu ikorosi yakwica muri make. Haleluya. Haleluya. Ariko jya kuri dororike noneho ari torosi ipakiye toni 60-70. Haleluya. Ni ukugira gute? Haleluya. Ni ugukoraho gutya gusa. Haleluya. Ubundi hasigaye. Haleluya. Iyo Yosuwa baruhura Imana ntiyajyaga kuvuga iby'undi munsi. Haleluya. Kandi ngo ntibazinjira muri ubwo buruhuki. Ngo fezi niba yaragize gutya Imana. Haleluya. Mose aba bantu. Haleluya. Ndirahiye do ntabwo bazinjira. Hapa bimurongo mwumvise. Teka wakati. Haleluya. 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 Nukuvuga ngo mwene data arabizi cyangwa se abantu babaye badive hari ikintu kibajya bagira ikitwa icyo kwibuka. Haleluya. Haleluya. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo cyane. Ariko niba ndashaka icyo nshaka kwivugira n'ahangana iyo Yosuwa abaruhura. Navuze n'ibyiriya modoka yitwa mekanike itakiba hano mu Rwanda. Haleluya. Bidashoboka. Haleluya. Yambwira abantu burya harimo ibintu bidashoboka. Gufata umupira wuzuye umwuka ukabwira ngo ucubire mu nyanja ni ibintu bidashoboka. Ntabwo wawucubiza. Haleluya. Nanone kubwira ibuye nanone rifite ibiro nk'abingaho ukaribwira ngo rirebe hejuru y'inyanja. Ayozika. Haleluya. Haleluya. Ni ukuvanga ibitabandika pasi. Kuko uwinje mu buruhukiro bwayo nawe aruhutse imirimo ye nk'uko Imana yaruhutse iyayo. Nuko tugira umwete wo kwinjira muri ubwo buruhukiro kugira ngo hatagira umuntu ugwa akurikije icyitegererezo cyaba abantu cyo kutumvira. Haleluya. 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 Uburuhukiro ni ubuhe? Uburuhukiro ari gusoma aho ngaho ni nibwo ari kuza afite amatsiko yo kumva ubwo buruhukiro. Niba ari bwa bundi bwo umunsi wa karindwi cyangwa se Haleluya. Kuko uje mu ubwo buruhukiro nawe abaruhutse imirimo ye nk'uko Imana yaruhutse iyanyu. Nababwiye ngo mugende musome igitabo cy'itangiriro cyose nta jambo ryitwa isabato muzasangaho. Uzasangamo azamamagare azambwira ati nabonye n'ijambo ryitwa isabato ahubwo azasangamo umunsi witwa karindwi. Kandi karindwi bivuga iki? Ikiruhuko cyangwa se bivuga uburuhukiro butari buriya bwo muri moro. Haleluya. Ntabwo ari bwo. Haleluya. Ndirahiye ngo ntabwo bazabwinjiramo ubwo buruhukiro. Haleluya. Ariko Imana yongera kuvuga ngo uyu munsi bwashize amagambo igihe kirekire n'amagambo amaze kuvugwa. Haleluya. Haleluya. Winje mu ubwo buruhukiro. Haleluya. Nabwiye ko turi busome hano mu Yohana 17 umurongo wa 3 ariko ndashaka kubanza usome ku murongo wa 20.
karindwi ku murongo wa makumyabiri, karindwi ku murongo wa makumyabiri, cumi na karindwi ku murongo wa makumyabiri, none uraza kugaruka kuri uwo murongo wa gatatu. Haleluya. sinsabira aba bonyine sinsabira abaki aba aba bonyine, ahubwo ndasabira n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo. haleluya, Amen. haleluya. Sinsabira aba bonyine, ndasabira n'abazanyizezwa n'ijambo, ariko si ririya bavuga jya. Haleluya. Gatatu, ubu nibwo bugingo buhoraho, ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri haleluya, yonyine, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. amen, haleluya. Amakubita agasitwara, umuntu umwe ngo yari impumyi, haleluya, aragenda ahura na Yesu, haleluya, arangije atoba kondo amusiga ku maso, haleluya. Reka rero abantu bazamubonera ari mu ryavuga batikagira inkuru, tubwire ko duheruka wari impumyi wahumutse. asize akondo ku maso sibuba mu nyuma turegaruka n'umunsi. Ubu ngubu ninde wagusize akondo ku maso? Ni wowe ufite Belezebuli cyangwa ufite abadayimoni? Simbizi, kimwe cyo gusa nuko yampumuye. Numva nawe urimo urabaza cyane urashaka kumwizera. Ahubwo niyo mwigishwa wiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya, bakamenya n'uwo watumye ari we nde. Haleluya, haleluya. Arangije aravuga ati buriya Aburahamu atari yabaho. Haleluya, haleluya. Reka mvuge akantu kanjye n'akanjye ku giti cyanjye ntabwo ari akubwirijwe n'Umwuka Wera. Haleluya, haleluya. Aragarimo kanyarimo kavuga ngo RPF yahoze hari kuko abantu ntabwo bandi babizi. Iyo baza kubimenya byari kuborohera. Haleluya. N'abayuda nabo buriya, haleluya, haleluya. N'abayuda buriya nabo Yesu yahozeho ariko ntibabimenya. Haleluya. Imyaka 490, haleluya, ariho pe, haleluya, yari ariho, haleluya. Nubwo ibyumweru 70 bitegeka ubwoko bwawe kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bitangirwa impongano, hazaho gukiranurwa kwiteka, haleluya, ahera hasigwa amavuta, haleluya, ndetse ngo bizakorwa no mu gihe kiruhisha. Haleluya, haleluya. Ibyo birakorwa. Bubake Yerusalemu basubize impavu n'imaruro, nuko birangire, ahera cyane hagire gute? Hasigwa amavuta. Haleluya. Ariko kugeza na ziriya saa, haleluya. Abayuda barameze nk'uko nakumbura mwene data ari muri Amerika akajya nyohereza ifoto. Haleluya, turi kumwe. Akajya nyohereza ifoto. Jewe ifoto n'ukuvuga ngo ngenda yireba kuko umunda ari ifoto. Mwene data namuka avuye muri Amerika. Nzajya gusubira muri umunyarwego. Nzajya kuri ifoto cyangwa nzajya ndeba. Haleluya. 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 Amina. Haleluya. Nukuvuga ngo rero buriya kutiga biragatsindwa. Buriya ngo Dera Mukasine niwe wakabazi ngo ni ibindi barimo bavuga ariko nyamara barimo baramugamba. Bavuye mu mafoto yarangije ngo gatendera rero Mukasine no kubera kutiga no kutamenya guteka inuza. Fata twaguhambira. Ngo nyina naramubonye ngo yikora amabere yikora tonda akira rwose. Ko nduzimenye bashobora kuba bagutsinda. Kujya mama kujya kutiga. Haleluya. Imwe mu ijambo nasorezaho buriya. Wowe ngo abantu b'Itesalonike bari babi. Haleluya. Abantu b'Itesalonike bari babi, Pawulo yagiye abashyiriye ubutumwa
baramukubita musinye amagambo avuga ngo amera nkaho yapfuye, bajugunye iyo ngiyo mbega hirya bagira ngo yapfuye. Haleluya. Ariko ngo yaragiye ageze ahantu bita iberoye. Aravuga ati rero Pawulo uri kutubwira ntabwo turi kubyumva neza, ariko nitugera mu rugo. Haleluya. Haleluya. Imana iduhane umugisha. uriya mugabo mubona, uriya mubona afite amateka. Biriya bintu avuga ntugire ngo ni ibintu ari gupfa kuvuga gusa, ni ibintu biturutse ku mutima. Kandi ko mubona hariya yuzuye akababaro, yuzuye n'agahinda k'imyaka yamaze. Bariya ni abantu bigishijwe ibitabo, bigishwa idini, basomye bariya. Uriya ahagaze akubwira ibintu biri mu ntambara ikomeye, ibintu biri mu bakurambere n'abahanuzi. Uriya hano hagenda abantu benshi. Uriya mugabo uriya uri guseka uyu nguyu cyane cyane uriya ni umugabo byinshi, uriya bararuhanye, uriya bararuhanye. Ariko rero uriya ndere sinzi ko barushye kuri uriya wigeze muba abakuzi mbere. Uriya we yabaye umukuzi ibintu byose mbese urumva ko ariko Imana ishimwe rero, kuko buriya kabisa ngo ribaruwa riraye. Uriya azi icyo avuga kabisa, buriya arakizi. Isabato bigishijwe niyo ari gusoma none akayumva ari muri Amerika agutumira ifoto, numutekereza uzajya ureba ifoto, ariko se nazi iyi foto uzongera ureba ifoto. ariko se aho nabisobanuye ufite amatwi navuze ubu ufite amatwi uko yamaze kuza arababwira ati mu gitabo cy'Itangiriro nta hantu na hamwe wabona Sabato, ariko idini ryavugaga ko cyangwa se rivuga ko Imana yaruhutse Isabato. Isabato yahereye muri Edeni. Muri nayo mpamvu ngo bakubwira ngo wibuke, wibuke. Burya rero umuntu yibuka ikintu cyahozeho, bati buriya Isabato yahozeho muri Edeni. Ariko icyo ni igihimbano kuko ntaho tubibona muri Bibiliya. Imana ishimwe rero. Ukuntu twayitangiraga mu cyaro, twarabyukaga mu gitondo tukagabanya ibintu. Noneho twarangiza uri kujya gukura, uri kujya guhinga, uri gutera ipasi. Iyo mukecuru rero yazaga agasanga Isabato yatangiye, tutari imirimo itari yarangira imbabura cyangwa se zikora ikigikwa, intambara yaravukaga. Ubwo mukecuru nuko ngo kwitaga Bibiliya n'amigisho hariya. Ariko mba nababwiye ngo iki mbaherekare, babwira yuko Isabato na musenyeri uri kose oya wenda rukiri gutera ipasi wakire kugera mu rugo, uri kuvuga ngo uriya azagasanga ipasi gikwa, intambara yaravuka. Ariko se mu kuri kose urambwira yuko najya gusenga koko hari Isabato twaruhutse ngaho ngaho oya ndagira ngo mbabwire nyine iby'Isabato nyine twitwa ngo turaruhuka. Noneho umuntu yanagera noneho umuntu uza kubera imirimo n'imihati n'iki se gatangira. Haleluya, haleluya. Niyo mpamvu nyine hakenewe uburuhukiro. Haleluya. Kandi n'uburuhukiro butari mekanika nk'uko twabivuze, muri historique. Haleluya, haleluya. Kugira ngo nakukamenya ngo nongere Isabato. Noneho rero abantu rero kurya rero usanga. Haleluya. Reka murare mwatetse imyumbati, nimuza musanga imbeba yaguyemo. Haleluya. None se cyangwa se baripfundikiye, imyumbati irabora cyangwa iragaga.
haleluya. Ubwo ni ukuvuga ngo wenda nk'abaga hari akadima aho hafi wenda ku bantu b'abanyabwenge aho ni mu cyiciro cya kangahe kuba nta kadima kugatamburiraho ariko wabiriye saa sita tekereza umuntu wamwicaranye haleluya. ugasanga baguhaye ibiryo bishyushye haleluya. Dore ko uyu mwene data reka dufate umunota umwe dutuje twibuke urukundo rw'Imana. tujya dufata umunota umwe tukibuka hari umuntu watuvuyemo ariko tujye twibuka n'urukundo rw'Imana kandi tunezeze. ngira ngo amasaha asa n'ayakuze arambwira ngo bamuhemba bagikuyeho. ndamubwira ni ku ngufu ntabwo ugitanga ahubwo barashikwana. none pasiteri ndakuzi ufite amashyamba ufite imirima, nyereka resi zaho utangira icya cumi cy'imirima yawe dukoye icyo cya cumi bakwaka. abandi batoya bati wowe gushogoza pasiteri. ariko nyuma yo kumva ubutumwa bwiza nyine ni uguhamya gusa muri Kristo ririya jambo umuvandimwe yatwigishije Yesu nk'inzira. namaze igihe kirekire numva Yesu nk'utwereka inzira. ibyo rero biravuna mu buryo bwose bushoboka. iyo umuntu atabaye indyarya ashaka gushyira mu bikorwa iby'idini biravuna mu buryo bwose bushoboka. kuko nabaye umudive njya mu bitwa abagorozi nabo ni abadive ngo bari special. ariko na mbere yo kuba umudive nigeze kujya no mu ba Yehova aho ndiga ndangiza igitabo cyitwa ushobora kubaho iteka mu isi izahinduka paradizo ntangiye kuba umubwiriza. ariko iyo winjiye mu badive intambara ikomeye ivuga ko icyigisho cy'urubanza ngo mu rubanza Imana izazana amagambo yose wavuze, ijambo ryose ry'imfabusa, inshingano wirengagije izayiza n'itegeko nawe ikuzane igendere itegeko ikureba nawe. icyigisho cy'urubanza rero iyo ukize kandi ugashaka kugishyira mu bikorwa ni hahandi usanga warabaye umurakare utagiseka niseka ndakora icyaha utakiye. noneho byakwinjira mu mirire bitwa inama z'igisobanuro umugabane wa kabiri bavuga ngo abantu barya inyama bazatandukana n'ubwoko bw'Imana bazarimbuka. n'uwanga inyama, injanga, amafi, icyayi, ikawa, ibyo byose byari mu buryo bwo kwishakira agakiza. n'amata burya bakamira inka hasi burya baba bari gukuri kuko hari ibintu byinshi biri mu bitabo bya Elena White abagerageza kubishyira mu bikorwa babahindura abasazi kandi biri mu bitabo by'Abadivantiste. kuko Abadivantiste hari ikirego babarega cy'uko bavangura bafite ivanguraruhu. Elena White yaranditse ngo abirabura ntabwo bagomba gushyingiranwa n'abazungu. Gahari no mu bitabo nagishaka nta kibazo. hari naho yanditse ko hari abirabura ntabwo bagomba gushyingiranwa n'abazungu. ibyo ni Elena White yarabyanditse mu gitabo. wowe ndabya nta kibazo. ububyutse buriho muri iki gihe ububyutse baravuga bagomba guha umuntu uwo ari we wese igitabo cyitwa Intambara Ikomeye. ubusanzwe igitabo iyo gikosheje ubu ngubu leta ifite ibitabo yakuye mu banyeshuri bitewe n'uko hari amakosa bagiye bashyiramo. ariko ububyutse mu Badivantiste ni ugutanga igitabo cy'Intambara Ikomeye ngo ni ugusenga utisengesheje. ubu ni ugusenga saa 11 na saa 1. urumva mu by'ukuri ni abamizirima si by'abamizirima niba basenga 3 kuri 5. ibyo rero niyo mpamvu twari twe gushima Imana. iyo umuntu ari kubivugira ahangaha ahura n'umuntu akavuga ati waraguye wagize gute, ariko umuntu atuje mukaganira
niho urushaho kumva ushima Imana. Reka dushime Imana kuko yaduhishuriye ukuri kwabo kandi tukakwemera. Ntabwo ari ugutwarwa wenda n'ibindi bintu abantu bajya bavuga, kuko Satani n'umuhanga. Hanze aha ngaha abantu benshi bamwe twiganye ukuri babaye ukundi kundi, ku buryo babareba ukavuga uti ko kubuntu gutera abantu gukora ibyaha. Ariko niba hari ikintu ahubwo cyatuma tunabaho neza muri sosiyete ni ukumenya ubutumwa bwiza. Kuko na Pawulo aravuze ati nubwo nabanje kubutukana n'umunyarugomo ariko ibyo nabikoze ntarizera. Mu kumenya umuntu bw'Imana no kumenya iby'icyaha, tumenya ko umuntu ari nk'igisimba. Muri parike, abarinzi ba parike iyo ugiye gusura ingagi barakubwira bati ugende gakeya, ntiwikomange mu gatuza, nigukoraho ntunyeganyege, ibintu nk'ibyo. Burya natwe tumenya uko dutwara kamere bitewe n'uko tuzi ibiyirimo, tuzi ko atari iyera itazigera inera, ahubwo tukaba tuzi kimwe gusa yuko twera bitewe n'uko turi muri Kristo. Muri Kristo maze kubimenya mu by'ukuri nanjye byabereye. Nagiye mvuga ngo navumbuye Archimede. Amaze kuvumbura ihame ry'uko iyo ushyize ikintu mu mazi, amazi ameneka inyuma abangana n'ikintu cyagiyemo, ngo yavuye muri pisine yambaye ubusa agenda avuga ngo navumbuye. Maze kumenya nanjye muri Kristo, naravuze nti urugendo rwanjye rw'amadini rurarangiye. Iri ni iherezo ry'amadini rwose. Kuva icyo gihe iyo tuganiye wese aho yaba ari hose, nta kinkoraho, gusa numva nezerewe nuko ndi muri Kristo Yesu. Imana ishimirwe ibyo yakoze. uje murahweza nanjye ndashima Imana yarandinze nongeye kuva mu materaniro maze iminsi nterananye kubera nkoresha n'abakoresha bikomeye ura no kuwa kane nisuje kugira ngo kuva mu materaniro kuwa kane ariko igihe kizagira amashuri iteka azabishoboza ubwo mperuka hano rero hasi rero ntabwo arahari nigeze kubaza ibibazo byerekeranye n'abagore n'iki nshaka gusobanukirwa, ariko ntabwo nabibaje mu buryo bwo gupinga ubutumwa bwiza, ntabwo napinga ubutumwa bwiza. Iteka ryose mu materaniro mugira ku wa gatandatu wo kutumwira utwatwica mu matwi yanjye, yewe nabaye mu madini arambwira mugeza nabanje mu Gatolika nigeze kubageraho gatoya mvanwamo nuko nahongoye inzara za Mariya cya cyumba babumbye tw'amariya. Ninjye kuzabatizwa barambwira bati ubwo uzabatizwa ariko Mariya yamize inzara. Kuko nongeye gutangira ninjye kubatizwa ariko ngiye kwiga imyaka 3 mu batizwa. Ntekereza kwiga imyaka 3 nongera ntanga amafaranga ngo nongere mbatizwe, numva iranzonga. Kimera ndicara. Hashira igihe njya mu Wapantekote. Wapantekote naho tubambayo nza kubonamo ikintu cy'uburyarya mu gukora igitego, ujyamo ikintu cy'uburyarya kurobanura ku butoni, mbona nabwo atari umwuka w'Imana, nabyo mbivamo. Nza kujya mu ba Branham, ikintu kibabwiye naho mbamo, ariko inyigisho zihari ntibatiye kubwira ko warongora abagore ushaka bose. Imana yanjye nasigagira n'umuntu ndongora kumva gutandika rwose nakumanye wanyu Imana yampaye nta bagore nashatse, ariko banyumvishe ko ari ibyo utemera ko abagore benshi ndakabura nihangana. Ubwo rero ibyo byose pasiteri yigeze kwigisha kuri radiyo, arafata umuntu yumva icyo ashaka kumva. Burya hariho ikintu uba wumva ko ari ukuri,
ariko wakumva abantu bose bahuriye kuri ibyo binyoma ukavuga uti bose igihe ndi mukuru ugashaka kujijinganya. Ariko mu by'ukuri muri wowe uvuga uti igihe byose nubwo ndi kumwe n'aba bantu ariko ibintu bavuga si ariko ntababeshya mvugishije ukuri ko ndi hagati yanyu. Bene data iyo babwiriza mba numva duhamanya neza ari bene data turi kumwe umwuka ari umwe. Basobanura ibintu nkumva nta bwenge mfite burenzeho bwo kuvuga ibindi, nkumva ibyo bavuga ni ukuri kandi noneho ngakompara n'ibyanditswe ugasanga abantu bafite ugasanga bari bo bene data nubwo ntabasha guterana nabo buri gihe ariko aba ni bo bene data ko umwanya bamurisha. Nanjye rero gahunda mfite Imana nishoboza tuzabana iteka mu ijuru. Amaraso y'umucunguzi yosoko yozaba. Kazamuriho gakuba iratunira hasi. Amaraso y'umucunguzi yosoko yozabanduye. Iyo yezabanyabyaha bakabonera rwose ndaguhimbaza ndaguhimbariza mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye ndaguhimbaza ndaguhimbariza mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Urya mwambuzi nk'abambanywe ararabuzwa aranezerwa nayo mwihebe mubi nkawe unabara umboneze ndaguhimbaza ndaguhimbariza mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Mwami Yesu mwana w'intama yagukundira mucunguzi amaraso ya watunganye ayo watubiriye ndaguhimbaza ndaguhimbariza mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Nta kindi kibasha nkayo kudutsemba ibicumuro no gucungura n'abemeye kwizera umucunguzi ndaguhimbaza ndaguhimbariza mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza
wangiriye ukanyoza ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso waguye no mu isi ndi no mu isi bikananira kugushima uko bikwiriye umuzamuro zirurimi yemusingiza iteka ndaguhimbaza ndaguhimbariza mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso waguye. Haleluya, amina. Imana ishimwe. Uyu muhungu ku cyumweru yatuzutaguje atuzanira ngo igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, ariko hari ijambo yababwiye njye naciyeho nanjye hagati bamuganira ngo teka wagati ririya nihishurirwa rikomeye. Uvuye mu buruhukiro bw'isabato ukinjira muri kiriya gice cya kane yasomye ukava ku ifoto iyo Yosuwa abaruhuye, Imana ntiyajyaga kongera gushaka undi munsi. Arangije avuga ati guhera mu itangiriro nta hantu higeze haboneka isabato. Arangije avuga ikintu gikomeye. Umuntu ari muri Amerika akajya kohereza ifoto ukareba yafoto ukareba kugeza igihe wa muntu noneho yiziye mukabona ntazongera gufata ifoto. Yari ibaye ibya Mose byari birangiranye nyine n'iyo foto, kuko twari tubonye ifoto nyayo. Haleluya, twari tubonye uburuhukiro nyabo, kandi ubwo buruhukiro nyabo twari tunyuze. Mwene data nawe wongeyeho ijambo aravuga ngo maze kumva ubutumwa bwiza bw'amadini byari birangiye, kandi ko umaze kumva ubutumwa bwiza idini ntiryakongera kugucunga. Uzi ko bacunda abantu nk'abacunda amata, amacu turayacunda ukayacunda warangiza ukavanamo baragucunda paka ipenzi baragucunda kwezi, baragucunda kugeza aho bagukamura hakavamo ariya mata ye y'amazi bakinywera, bagukuramo amavuta bakanywa amavuta, wowe bakagusiguraho amazi, bakagusiguraho amazi ntacyo baguhaye. Umuruho abantu babonye iyo baza kumenya ubaruhura, kandi bazamumenya kuko natwe twaramumenye. Imana ishimwe. Ntabwo Yesu ari igisambo, oya, ntabwo ari igisambo, kandi ntabwo agira uburyarya n'abandi azaba. Amina. Haleluya. Mwafashije nubwo amasaha yagiye akatwereka arimbuka ijana n'icyenda. Yuzwe ijana n'icyenda. Hano hari umuntu duharira itime neza, yakwegere mikorofone bafite indi njyana yindi yayo naza yitwigisha yakaba yahageze.
twabonye uburuhukiro bw'isabato, twabonye uburuhukiro bw'imitima yacu, twaranyuzwe kandi twageze. Haleluya, Imana ishimwe. Ubwo twahoraga dushikagurika tutazi itangira ryacu n'iherezo ryacu, ariko Umwami Yesu yaduhaye uburuhukiro bw'uko imitima yacu kandi turanyuzwe, tunyuzwe iwacu. Haleluya, tunyuzwe iwacu. nabo bafite ikibazo ku bintu twagiye tuganiraho hano ku kiganiro cyabereye aha ngaha, hari umuntu ufite icyo yabaza mu bashyitsi bacu ndetse n'abatari abashyitsi, hakaba hari ikintu wumvise ushaka gusobanuza neza. Uyu mwanya tuwutangira iki? Tuwutangira kugira ngo niba hari akantu wumvise katajyanye n'ibyo wigishijwe, turebe icyo ijambo ry'Imana ritubwiye. Cyane ko harimo abantu benshi batagize amahirwe nk'aya yo kubwirwa ijambo ngo dushake ikirindi rivuga. Uyu mwanya rero ni umwanya wawe kugira ngo icyo wumvise gitandukanye n'ibyo wize aho wari uri, turebe icyo Bibiliya itubwira kugira ngo tutazagwa mu mutego w'umwanzi. Icyanditswe tugisobanuze icyanditswe kugira ngo tubaze neza ijambo ry'Imana icyo ritubwira. Karibu. Murakoze. Ese ashimwe. Ikibazo mfite ni kimwe kandi ntikinagoye. Mwene data uvuye aha ngaha avuze ibijyanye n'isabato n'uburuhukiro, kandi naho mu itangiriro nta sabato irimo. Avuga umunsi wa karindwi, ariko niba hari abantu baciye mu itorero ry'Abadivantisite bari aha ngaha, rwose ndabizi neza, aramutse agize ikibazo azana mu byerekeranye na biriya bitabo, ubwabyo wenda twabiganiraho nkabanza nkamutsinda, kuko ndabizi neza yuko biriya bitabo nabyo mbikoresha ubwabo mbatsinda muri biriya. Kubw'ibyo nagira ngo umuvandimwe aze kudusobanurira neza, cyangwa se niba hari umuntu wamwunganira uri hano niba yagiye, aze kudusobanurira neza uburuhukiro yavuze bw'umunsi wa karindwi, abusobanuriye neza, kuko nshobora kuba nabwumvishije ukundi atari ko yashatse kubivuga. wadufasha ko asohotse wowe uhagaze, kuko ibyo ari byo byose icyazi nawe ukizi, ukivuze cyabasha kugira icyo kimarira abantu, kubona hari n'abandi nabo babaye muri izo nyigisho. Murakoze. Reka wenda mbivugaho gato. Mu itorero ry'Abadivantisite n'uyu munsi turimo, njyewe niba hari umuntu baramutse mu itorero, njyewe ntawe uranje rwose, kandi rwose nkurikije ndi inyangamugayo muri bo. Inyangamugayo muri bo kuko nanditswe ku gipande, kandi nanditswe ku bipande by'amatorero abiri. Iyo nasengeye hariya barampamagara, nasengera hariya bakampamagara. Kubw'ibyo rero hari akantu nkanjye numvishijemo gasa n'agakorozi, vuga ngo uburuhukiro bw'umunsi wa karindwi, ariko hakaba hari n'ubundi buruhukiro. Kubw'ibyo rero ntabwo uburuhukiro bw'umunsi wa karindwi ari uburuhukiro buvugwa mu Baheburayo hariya yasomye nyine bw'undi munsi, cyangwa se ubw'Imana yaduteguriye. Ubw'Imana yaduteguriye abizera Yesu Kristo, ubwo buruhukiro baburimo, ariko ubw'umunsi wa karindwi ababurimo nabo ubwabo bazi yuko ntacyo bwabagezaho. Ibyo
yashize noneho aho narindi kubera numvaga barimwo barasa aho numva umutima wanjye uri ndaseka barangiye barambwira bati gira icyo tubwira turabona usa naho wafashije ndababwira ariko se mwebwe ibi murimo gusoma ko hano ari itorero ry'abadivantisite umunsi wa karindwi tuba tuyifite igitabo cy'amahame y'itorero kandi umuntu akaba ajya kubatizwa ayo mahame yarahiriye ndetse pasiteri abwira abadiyakoni ati mu ntebere muri bariya uwo utari bubyemere azabatizwa ubutaha yamaze kubyemera none mpabaza mwebwe murabona ibi bintu byoroshye ku itorero ryacu nk'abadivantisite cyari ikintu baravuga ngo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera ntibiharanirwa kandi bakavuga ngo muri icyo cyigisho ngo n'abakomeza amategeko nabo ubwabo bazi yuko nta bugingo buhoraho yabaha noneho njyewe narayasomye ndani ndababwira ntese niba gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera bidaharanira kandi gukomeza amategeko bikaba nta kintu byatugezaho noneho birasaba iki kugira ngo umuntu abone agakiza icyo mbona isaba ni uko umuntu yizera kugira ngo abone agakiza bati nibyo none ko mubizi yuko amategeko ariyo tugendera ibi ngibi ubundi murabyumva neza biroroshye kubisobanurira abantu yuko kwizera byonyine bihagije batari kuzi yuko ibyo urimo kuvuga turimo kumva hari ukuntu bisobanutse kubera ko ngiye kuvuga byinshi najya nicaramo noneho bakambona ariko mpagaze ahangaha kugira ngo mbahe na raporo hariya tujya dutanga raporo ariko raporo ngiye kubaha nimvuga nk'umuntu mufite amatwi abiri munyumve nk'umuntu ariko nimvuga nk'Imana muze kunyumva nk'Imana nyine murakoze aha ni mu rugo ejo narabyutse mu gitondo njya kwivuga harashirwa mu cyaro ariko sinagiye ku rusengero noneho mu gutaha ni mugoroba ubundi nkimara kubona umugore nari nzi ko amagambo yashize imvugo ariko yaje kuntungura numva hari ukuntu ntiyumva mu minota 10 gusa nari ndi kumwe n'umuvugabutumwa w'umumama nabonaga yambaye iniforume tujya twambara z'ubururu n'umweru kujya muziba yarayambaye noneho nza kumera umusanzu muri Kristo wese wasengeye ati nirwanye n'abantu b'Imana hariya mu gitondo nimugoroba umukozi w'Imana cyane none se umaze igihe kingana iki muri uyu murimo ubwiriza ubutumwa ati guhera muri 1997 ariko warivukiyemo ati hoya ati navuye hariya ati ntabwo navukiyemo ati ngira amahirwe Imana inzana hano inyereka ukuri n'ibi bisawa ariko ati birambabaza gusa amasaha yagiye ntiriwe ntondora ikiganiro twagiranye iminota 10 gusa yari ihagije kugira ngo aba nampaye nomero ye ubwo nyine numvishije yuko imitoma ntiyifite ariko ubu icyo nsigaranye n'imitoma y'umwuka naho iy'umubiri y'amagambo yashize murakoze ubwo rero yaje kumbwira ati naje kubese ubundi sengera he ati hoya ati wimbaza aho nsengera ati kuko nkunze Bibiliya kurenza idini hoya nkubajije urusengero sengera ntabwo nkubajije itorero arahambwira n'abantu ariko rero nzi idini urarikunze ntese ntorikore ati hoya ati njye nkunze Bibiliya kurenza idini ntareka wibeshyaho ngaho urayikunze ati cyane umpa nomero yawe ati ndayigura senye biganga nzembera mbe hano ntege njyemo bati njye kuganiriza uwo mubyeyi ubu ni uwa mbere ubundi hari ukuntu intumwa zagendaga zikora umurimo hirya no hino ariko bakajya gutanga raporo i Yerusalemu niho Pawulo na Barinaba bari bagiye mu nama ariko ngo bageze i Yerusalemu babwira bagenzi babo uburyo aho banyuze bagenda babwiriza ubutumwa nanjye rero numvaga ngomba gutanga iyo raporo ikindi nabaye igihe kinini mu itorero ry'abadivantisite b'umunsi wa karindwi ibyo bitabo bya Ellen White narabisomye ntabifite ariko njyewe icyo nabikuyemo nta kindi Ellen White ubundi yayivuye ngo uyu ni umucyo muto ubayobora ku mucyo munini ariwo Bibiliya
ubundi niba ubisomye ukaba ari umucyo muto kandi ukaba umaze kubona bibiliya, umucyo muto ushaka umucyo munini wawe ubonye, none uracyari muri wa mucyo mutoya kandi niwo uhengamiyemo cyane, uwo mucyo muto urawushaka. Ntabwo ibyo bitabo cyane cyane ko kiriya gitabo cy'intambara ikomeye njye sinagikundaga rwose, njye narabirwanyaga kuko nari naramaze guhishura, ariko mu gihe cyo kugitanga bitapfaye muri kiriya gitabo kandi ngisoma, nahise nsoma n'icyigisho nakuyemo ijambo rivuga ngo ni umugorozi umwe wabwiraga abantu bamubonye yuko ngo abwiriza ubutumwa bati arabwiriza ibya Luteri, arangije aravuga ati njyewe uwo muntu w'Imana niba yarabwirije iby'Imana yamutumye yarakoze, yagaruriye benshi kuri Kristo, ati rero nanjye ndakora ibyo wantumye yantumye, ati kubw'ibyo simbwiriza ibya Luteri, njyewe nta n'impamvu yo kugera mbwiriza ibya Elena White, ndumva nta mpamvu yo kubwiriza ibya Daniyeli, kuko Daniyeli yasabye kumenya ibyacu by'iki gihe, Imana iramwihora iramubwira iti ibyaba ari yabyibona. Kubw'ibyo Imana yaramukoresheje Daniyeli, ikoresha n'abandi mu gihe cyabo, uyu munsi ni njyewe. Kubw'ibyo rero hari bariya bene data mbanasize hariya, yagize amahirwe yo guteranira ahangaha, hari benshi tugenda tuganira nkamubwira kandi arimo arabyumva. Hari wigeze kumbaza muri iki cyumweru ati ese idini ni ryiza cyangwa ni ribi? Nahise mubwira nti mbuze imvugo nabivugamo ngo ngusobanurire uburyo ari ribi. Ntabwo manteri yigeze yongera, ariko nahise mutangira kuko dufite umwanya uhagije kurenza uwo mfite hano, nahise mutangirira mu gihe cy'abafarisayo na Yesu apfira ku musaraba. Ndavuga nti Yesu yarapfuye aravuga ati byose birarangiye, ni njyewe gitambo gihoraho, uwunyizera azabona ubugingo buhoraho. Ariko abari bari mu buturo bwera baravuze baturiye mutindi ntitwamwizera, n'ubundi aturuka hariya hirya kwa Yozefu. Umva ariko hano ndabagize kuri z'Imana ikora hagiye birandega hano tubafite abavugabutumwa bagiye kubika iyi si, wa mugani abubitse ibihugu kandi badashaka kumenyekanisha, barahari tutazi, ariko Imana irabazi. Imana bagire neza akazi dukomeze. Haracyari barashaka kugisubiza. nategereje mu nyumve cyarangiye. ikibazo nawe mushitsi nabibajije parce que j'aime quand j'ai s'agissait de la Zaltengo nabajije Alice akamubaza none se nivuga ngo tuba twarababaye Yesu yamusabye byose birangiye twarababaye, akavuga ko nta muntu akikora ibyaha, kandi je vois abantu benshi baracyarimo barakora ibintu bidashobotse. Aramubaza Alice aramubwira ko ibyaha ntabwo bikiriho umaze kwizera Yesu, donc nta makosa. Ok dukora amakosa kubera ko dushobora gusaba imbabazi, dufite uburenganzira bwo gusaba imbabazi. Ibyo nicyo nashyitse kumenya, dukora amakosa tugakora ibyaha. So abantu bakora amakosa naho uyakorera umubyeyi wawe kugira ngo usubirane neza ubusabane n'umubyeyi wawe, tu dois demander le pardon. Ndashaka kumenya rero est-ce que alors tu vas quand même demander le pardon? ngira ngo nyine kuba ariko bwa mbere ageze aha ngaha, ahubwo atagize ikibazo niho cyaba ari ikibazo, sibyo? Ubundi ugomba kugira ikibazo kabisa. Ugeze hano bwa mbere byanga bikunda ugomba kugira ikibazo, ariko Imana ishimwe kubera yuko unagaragaje nyine kugifite. Wenda twari kuva hano tutamenye
ariko ndashimira imana ku magambo yavugiwe aha ngaha. Buriya hari ubutumwa umwuka wera yaduhaye, ubutumwa yewe ubwanjye bwabaye nk'igitsi ku mutima. Hari amagambo yavugiwe aha ngaha. Uyu mugabo yavuze, arangije Bernard araza arashimangira, ndavuga ni kabisa nanjye numva habaye bikashe mu mutima. Yesu niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo. Ariko kuba ari inzira, hari ukuntu mwarimu yabivuze, abivuga nka mwarimu, avuga ati ni inzira n'uburyo. Inzira n'uburyo. Ni inzira ikugeza ku gisubizo nyacyo, kandi icyo gisubizo n'ubundi kiragenda kikagaruka kuri we. Ni inzira ikugeza ku bugingo. Nanone mwaye ni uburyo, ni tekiniki ikoreshwa kugira ngo ikugeze ku bugingo, kandi iyo tekinike nanone inyura mu kuri. Urumva ni mwaye ikugeza ku bugingo, ariko kandi iyo mwaye igaragazwa n'ukuri. Urumva Yesu ibyo yadukoreye biruzuye 100%. Ubundi nibwo butumwa bwiza. Yesu avuga ati tout est accompli, byose birarangiye. Nkunda muri nani handi ni muri Luka fara yandi muri Luka 10:24 ngira ngo ni umurongo wa 25, ngo abonye ko byose Yohana 19:28. Reka tuhasome Yohana 19:28, ngo hanyuma y'ibyo Yesu amenye yuko noneho byose birangiye. Ngo hanyuma y'ibyo Yesu amenye yuko noneho byose birangiye, agira ngo ibyanditswe bisohore rwose, niko kuvuga ati mfite inyota. Hanyuma y'ibyo Yesu amenye noneho, Yesu amenye yuko noneho byose birangiye, amenye yuko noneho byose birangiye. Agira buretse gato, ndagira ngo ahantu tubanze tuhumve neza. Hanyuma y'ibyo Yesu amenye yuko noneho byose birangiye, agira ngo ibyandike bisohore rwose, niko kuvuga ibyanditswe bisohore rwose, niko kuvuga ati mfite inyota. Noneho ku murongo wa 30 niho yavuze ati amaze gusoma iyo vino aravuga ati birarangiye. Yesu amaze kubona yuko byose birangiye, ibiki bya bindi byo gusohoza amategeko no gukiranuka amategeko yasabaga, kuko Yesu Kristo yavukiye munsi y'amategeko, ayakuriramo, arayasohoza kugeza ubwo avuze ati birarangiye. Pastor ukuntu birantagatifu bivuga ngo Yesu amaze kunywa muri iyo divayi irura, aravuga ati birujujwe. None ku murongo 28, nyuma y'ibyo Yesu wari uzi ko byose birangiye kugira ngo ibyanditswe byuzuzwe, aravuga ati mfite inyota. Kugira ngo ibyanditswe amaze kumenya yuko byose bigize bite birangiye. Rero hari ijambo hano hanze badushinja, kandi nyamara atari twe ahubwo ari Bibiliya. Iri jambo rivuga ngo byararangiye. Byararangiye ni Yesu wabivuze. Amenye yuko byose birangiye,
kugira ngo ibyanditswe bisohore cyangwa byuzuzwe. Niho yavugaga ati ntabwo naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe, ahubwo naje kubisohoza. yaje kubyuzuza neza, ni ukubyuzuza cyangwa ni ukubishyitsa, ni ukubigeza aho bigomba kugera. Kwa gukiranuka kwasabwaga n'amategeko, Yesu Kristo yaragukiranutse. Nta kintu na kimwe yigeze acumura ku bijyanye n'amategeko, ku buryo na Bibiliya ubwayo butangira ubuhamya ko utigeze amenya icyaha, ngo Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo duhinduke gukiranuka kw'Imana. Yesu Kristo rero yarabirangije. Ibiki Yesu yarangije iki? Yesu Kristo yarangije ibyerekeranye n'urubanza. Ubwo ndabivuga mu ncamake, Yesu Kristo yarangije ibyerekeranye n'urubanza rw'abamwizera. Niyo mpamvu Pawulo avuga mu Baroma 8 ati noneho rero abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Noneho rero se kubera iki? Noneho rero kubera iki? Abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Niba uyu munsi dushobora kwitwa abanyabyaha kandi twitwa nanone ko twizera Yesu, ni ibintu bidahura, ni imvugo ivanze nabi itarimo n'ubwenge, kuko ntibishoboka ko twaba abakiranutsi ngo twongere tube n'abanyabyaha. Niba turi abakiranutsi, ntabwo ari uko twebwe twakoze ibyo gukiranuka, ahubwo nuko twizeye umukiranutsi. Kubyizera, kwizera ko ibyo Yesu yakoze byose yabikoze ku bwacu, ni ukuvuga ngo twakiriye imbabazi z'iteka. Kwemera igitambo cya Yesu Kristo, kwakira amaraso ya Yesu n'igitambo cy'ibyaha byacu kandi cy'iteka, bihwanye egari no kwakira imbabazi kandi z'iteka. Urumva uko niko kwizera. Ariko noneho dukuyemo kwizera tugashyira muri logike, aho none se twakwitwa abakiranutsi dute kandi tugicumura, tugikora ibyaha? Niyo mpamvu rero idini ryahinze indi nzira, niyo ya formule yavugaga. Ubundi hari formule imwe ugomba kunyuramo, nibyo Bernard yaje ashimangira, avuga ati iyo mubajije uburyo wabonye igisubizo ukambwira formule, ako kanya mpera ko menya ko igisubizo cyawe ari cyo cyangwa se atari cyo, kuko hari formule wakoresheje kugira ngo ugere ku gisubizo. Rero Imana nayo hariho formule yaduhaye kugira ngo tugere ku gukiranuka kw'iteka, kugira ngo twitwe abera n'abaziranenge, kugira ngo twitwe abakiranutsi. Hari formule Imana yaduhaye. Iyo formule yitwa kwizera Yesu Kristo. Kumwizera ibyo birahagije. Abaroma 4:4 aba ukora ibihembo bye bimuhanirizwa, ntibimuhanirizwa no guherwa ubuntu, ahubwo bizitwa ubwishyu. Abaroma 4:4 byitwa ubwishyu. Wari kudakora ahubwo akizera wawe utsindishiriza abanyabyaha, ngo uwo kwizera kwe kumuhanirizwa no gukiranuka. Urumva gukiranuka kw'Imana? Wajya mu Baroma igice cya 10 ugahera ku murongo wa mbere, Baroma 10 ugahera ku murongo wa mbere, haravuga ngo ubwo bayoberwaga gukiranuka kw'Imana, ahubwo Paulo yasengeraga bene wabo b'Abayuda ati icyo nsabira bene wacu ni ukugira ngo bakizwe, kubera yuko ubwo batamenyaga gukiranuka kw'Imana uko ari, ngo bihangiye gukiranuka kwabo. Noneho bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Uzi uku gukiranuka kwabo bihangiye uko kwizera gukora, ntabwo ari iyacu, ni yuko kwizera. Ubundi iyo upfuye ntese wari wabona umurambo ukora. Iyo wapfuye ntabwo ari wo ukora. Noneho tekereza rero, uramutse ubonye umurambo
unyeganyega. Uramutse ubonye umurambo unyeganyega, ako kanya niba uri umuntu muzima ufite ubwenge, ugomba kuvuga uti agomba kuba hari ikintu kiri kuwunyeganyeza hariya, kuko ubundi busanzwe ku bwawe ntugomba kunyeganyega. Niba uri kunyeganyega rero uvuga ngo hari ikintu hari, utangira gushaka ikiri kunyeganyeza uwo murambo. Uko rero niko n'imirimo yo kwizera imera. Ntabwo ari imirimo yacu kuko twe twarapfuye, nta n'ikiza twagakoze twebwe, ariko niba tugikoze tubikesha ubwo buntu bw'Imana. Kwizera uwo mwana w'Imana wadupfiriye, watwitangiye, birahagije kugira ngo tubabera, dukiranuke, tutsinde isi. Yohana wa mbere 5:4. Yohana wa mbere 5:4. Ibi nibyo byanesheje isi, cyangwa iki nicyo cyatsinze iby'isi, ngo ni uko kwizera kwacu. Kwizera kwacu niko kwatsinze isi. None dusoreza ngaho, noneho niba utawumvise neza undi arebe ukuntu hashimangira nawe niba. Kandi kantu cyashaka ni uko kuva Yesu yapfa akazuka, Imana ntizigera ireba umuntu, nta n'ikintu bibazwa. Ako kantu turagasoreza. Urabona muri 5 urwandiko rwa mbere rwa Yohana 5:4 haragira ati, kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, kandi ukuri ko kunesha kwanesheje iby'isi ni ukwizera kwacu. Icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, ngo kandi ukuri ko kunesha iby'isi ngo ni uko kwizera kwacu. Ntabwo ari ibyo dukora, si amagambo yacu. Nta magambo yigeze akiza umuntu kuva isi yaremwa, nta murimo mwiza w'umuntu wigeze umukiza, ariko kwizera niyo soko y'ubugingo. Kwizera gusa niko kubasha gutuma duhabwa ubugingo. Reka nawe twasoma wenda Tito 2:11, ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse, butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi, bukatwigisha kujya twirinda, dukiranuka, twubaha Imana mu gihe cya none, dutegereje ibyiringiro by'umugisha, ari byo kuzaboneka k'umukiza, k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza, watwitangiye kugira ngo aducungure mu bugome bwose, kandi ntiwagirishe abantu kugira ngo abe ubwoko bwe bwite, kugira ishyaka ry'imirimo myiza. None reka dusoreze kuri rya jambo yaravuze. Ubundi kuva Yesu Kristo avuye mu ijuru, kandi bibuke ko Yesu Kristo ari nawe Imana nyine, yambaye umubiri kaza hano ku isi. Icyari kimuzanye si ikindi, ni ukugira ngo aze gucungura umwana w'umuntu. Noneho Yesu Kristo amaze kuva muri kwa gukiranuka, haguruka gatoya ahangaha. Uyu ni wa muntu ukiranirwa, wagombaga gupfa, wari mu ntebe ya condamnation. Yesu Kristo arazamukuramo, yicara muri wa mwanya we. Noneho yicaye muri uyu mwanya, niho ngo Ebana kabisa n'ubwira kabiri bwaraje, kandi ari ku manywa. Imana imutera umugongo. Yesu arataka ati, data niki kikundekesheje? Nubwo yarahindutse icyaha ku buryo n'Imana ibitakimubona. Urumva? None Imana yareba uyu gasanga uyu niwe ukiranuka kurenza uyu, kandi uyu niwe Yesu. Ariko kubera yuko Yesu yagiye mu mwanya we, uyu nawe akajya mu mwanya wa Yesu, yareba agasanga uyu niwe ukiranuka. Uko niko twitwa abakiranutsi. Ntabwo Imana ibara utuntu tw'udukorwa twacu, ntinatubona kuko twambaye Kristo. Baba batirijwe muri Kristo bose, baba bambaye Kristo. Iyo Imana iturebye ibona Kristo, ubwo ndavuga bamwizera ariko. Kuko Yesu yuvugwa hanze aha mu madini nawe ni ukuri, ntabwo ari we, ni uwundi uri. Ntabwo ari wa wundi waje gukemura ikibazo cy'icyaha. Uriya ni umuntu utanga imigati, utanga viza, utanga abagore, utanga akira abana, akira ibinini,
va ku mutwe urambe va ku murizo jya ku mutwe Yesu wirukana imbeba mu nzu Yesu ugira ati ibintu nk'ibyo ngibyo mbese ugasanga ibintu biteye iseseme ariko uyu nguyu wavuye mu ijuru akemera kwambara akamera k'umwana w'umuntu akemera gupfa urupfu rw'agashinyaguro nta kindi yari azaniye abantu uretse ubugingo buhoraho uburuhukiro bw'iteka kabisa umwinjiye ngo abaruhutse imirimo ye yose ubundi nta turo sigarambe yatanga ituro Imana ngo ryemere Imana yakwemera ituro ryanjye Yesu yatanze irihagije wowe watangiye Yesu Kristo ubwe yabaye igitambo abo mutambyi kandi ubu ngubu ngo ni uhagaze imbere y'Imana ubwacu niwe Imana ireba ntabwo Imana itubona ibona Yesu Imana igize ngo ikurikize bwa butabera bwayo ngo ikubite umuntu uramukubita umukuye he banza unkubite ubone kumukubita kandi nanjye kugira ngo unkubite nawe urambwira impamvu ni iki ntasohoje kandi nayo aba yikubise kuko turi muri Kristo Yesu uko niko kwizera ubundi kutizera kuri muri Kristo Yesu nicyo cyaha kirimbuza ubundi nta cyaha ntabwo Imana izigereza n'umuntu mu rubanza ngo waribye warasambanye wakoze ibi n'ibi iyo ni Allah niwe uzakora iki ariko Imana data ise w'umwami wacu Yesu Kristo mu rubanza iza abantu babiri gusa uwizeye n'utizeye warizeye wakinjira mu bwami bwa so bwa buteguye ntabwo wizeye hari urabona jyewe niyirizaga kabiri mu cyumweru ntabwo nigeze nsambana wa musore w'umutunzi ku rubanza ku munsi wa nyuma ntacyo azabona yireguza nyamara imbere ya Yesu hari amagambo yavuze Yesu aravuga ati kabisa waragerageje kweli uyiriza kabiri mu cyumweru icyacu mutanga neza ntiwibye ntiwabeshye ntiwasambanye ibintu byose kabisa wowe uri hatari none usigaje kimwe icyo kimwe rero cyamunaniye nicyo Imana izamubaza wizeye impongano y'ibyaha yatanzwe ku bwawe wapi jyewe nabonye uriya yigira Imana ntabwo nsanga uriya rero niyo nzira niwe kuri niwe bugingo uwo wanze niwe bugingo ngicyo icyo nicyo kizatuma abantu barimbuka ni ukutizera Yesu Kristo kandi si ukumwizera gusa mu magambo nk'uko idini bibwira abantu ngo musubire muri aya magambo ngo Yesu ndakwizeye ushobora kuvuga ayo magambo imyaka 100 ukajya Gehinomu kandi uyavuga buri munsi ntabwo ayo ngayo yari yatumujyana ahubwo kwizera icyo Yesu yakoze ukizera icyo gitambo iyo mpongano y'ibyaha nibyo bigukuraho urubanza rw'iteka none ugasigara sasa usabana na bene data mwishimira icyo Yesu yakoze iyo tuvuga rero ibyo Yesu yadukoreye urwo rukundo rwe rusaba imitima yacu muri izo mbaraga z'urukundo rero tugasohoza ubushake bwa data ukumva ntufite icyo wakora ngo umwiture nk'ubu Yesu namwitura igikwere kugenda ariho kurimbuka tugatanga ibitambo by'ishimwe ariyo mbuto y'iminwa yacu ihimbaza Imana n'ibyo tu ariko ibindi byo kwishakamo gukiranuka byo kugira gute inzu Imana ntibireba we nishaka naho wazana sinzi birasobanutsemo nibaza ko abo Yesu azabwira ngo sinigeze mbamenya ni abanyine bakora ibintu by'ubwirinzi ni abakora ibyo kwisonzesha iminsi y'abasenzi Angela niba azabwira ati sinigeze mbamenya nibaza ko atazabibwira abatigeze bajya no mu idini nini azabwira abanyene bafite ibyo bakora ngo bishoboze kuzaja mu ishuri niba azabwira ngo sinigeze mbamenya
nibaza ko atari abo hanze ari abinjira mu madini n'abirirwa bahanura niko biri bazarekara uko bibwiye ubwa mbere nje hano zamurijwe ni ubwa mbere nje hano ikagira kuri eperi kiyovu nahise akabazo mwavuze ibintu bijyanye n'amaturo ngo nature ngo ubu Imana ishobora kwemera ni iki kibazo nemera yuko wenda umuntu bitewe n'uko y'umutima we cyangwa se hari umupfakazi muri Bible barimo bavuga ati ngo hari harimo abantu nyine batuye amaturo menshi hari umupfakazi ngo abe yego none nibaza ese amaturo ntabwo Imana ntabwo ishobora kwemera amaturo kubera iki kubera isi idashobora kwemera amaturo kandi umuntu ashobora gutura bitewe n'uko umutima we fara uriye ko wagiye kwihisha ariko wowe maze hano kuki mudatanga amaturo kandi muri Bibiliya hari aho Yesu yashimye ituro ry'umupfakazi yarutanze udusenge twe tubiri none ibyo bitambo amaturo mudatura hano kubera iki kuri twebwe hari uwadutangiye ituro uwo ni Yesu yabaye ituro mbese byanditswe byanditswe bigisha toro abefeso 5:1 kuri rimwe wenda haragira hati nuko mwigana Imana nk'abana bakunda kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira kuba ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwe uhumura neza kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira kuba ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwe uhumura neza. urumva ko niwe watwitangiye ubwo icyo cyavuye nawe byo gushima umugore yaramushimye nyine kuko arutaga abafarisayo kandi atanga impamvu aravuga ati mwebwe mutanga ibibasangiza ni ukuvuga ibibazo byo mu rugo byose byakemutse abana minerivare zabonetse abakoze umushahara bawubonye noneho ayo mafaranga adafite icyo amaze niyo muje gutura Imana ariko uyu we atanze ibya nyuma icyo yagacungiyeho ahubwo pasiteri sinzi ukuntu ukomoje ku bintu byo gupfa na Joseph noneho nibuka umuntu umwe wigeze kurwara w'umukene yanga kuva mu bitaro w'umukene yararwarwara akamarariya noneho bamutwara ku bitaro akaba aryamanye n'abarwayi bifitiye iwabo bafite akantu noneho ya miceri yose umurwayi w'umukire yananiwe kurya aravuga ati mwihereye uriya muntu umugabo aragenda abyigurira mu bitaro yanga gutaha batitaha warakize ubwo agahita anegekana ati reka ndacyameze nabi cyaje kuba rero ni dogiteri yaraje aramureba nijoro bakunda bagenda nyine yandika areba uko abarwayi bameze n'abapfuye noneho ahamagara ba basore bashinzwe gutwara imirambo ati niko ati n'uri uri ku gitanda cya gatanu nawe mumutware muri murugo nawe yapfuye wa mugabo barumvise agize ngo arabaduka baramufata bamukubise ku igare ku ngufu arashya imigera abagabo baramufata bati ni muri murugo noneho agenda avuze induru ngo ndi muzima abandi bati dogiteri yavuze twavuze uragira ngo tukugire kurusha dogiteri ubwenge murumva rero niba Imana yaravuze ngo yishe abanyabyaha muri Kristo hakabonekamo abazuki
kongera kugarura amakuru y'ibyaha. Ni ukuri ko Imana gukora amakosa. Imana nihamije ko yishe abanyabyaha bose. Niyo mpamvu badamu babaye babiri, ntabwo badamu ari bane. Hari Adamu wa mbere wo muri Edeni, hari n'uwa nyuma wo ku musaraba hariya. Abo nibo badamu. Niba Imana yararemye abantu izi babiri, umwe rero yabaye isoko ikomokamo ibyanduye. Imana nijya gutsemba umunyabyaha rero izamureba hanze ya Adamu wa mbere, ngo iramurebera muri Adamu. Adamu wacumuye wakoze icyaha. Nijya no kwemera umuntu ko ari umukiranutsi, ni hahandi ntiri bundebe jyewe nk'umukiranutsi, irandebera mu wakiranutsi hariya. Yumva? Noneho kwirirwa rero twishinga iby'amadini ngo twishakemo gukiranuka, ntabwo kuba. Gukiranuka ni umuntu no gukiranirwa ni umuntu. Bo uri murinde rero kuko hagati yo kuyabaho ntushobora kuvuga ngo sindi mu wacumuye ngo sindi ne mu wakiranutsi. Uri muri umwe muri abo bantu bose. Nicyo rero Joseph yavuze, hanze y'abo bantu babiri nta zina ry'undi muntu umanitse. Niyo mpamvu rero tugomba gukubita hasi. Wa muvandimwe yavuze umwuka w'idini n'inyigisho zabo. Kuri iyo babwira umuntu gushakemo gukiranuka, ni nko guha akazi ngo yirindwe yere. Niba uri muri segonda utarebye aho ucomeka ruriya runwa rwayo, kuko nibwo buzima bwayo. Umuntu bitabonye umwanda yapfa buri. Ubu yikoreye ibintu bibi. Niyo mpamvu Yesu yatanze urugero, ariko umuntu ushobora kuba ufite umuringa cyangwa se impeta y'izahabu akayikoma ku zuru ry'ingurube, aba afite ubwenge cyangwa bari gukora kuko uba wangije iyo mari. Wayitera wenda uri umwana w'Imana. Bose muri nk'abangahe mu rugo? Abana muri bane. Uri kuwa kangahe? Umuhererezi. Abakuru bafite imirimo, bafite ibyo bakora. Mu kwezi itegeko rya Muzehe rivuga ko bagomba kuzana angahe kwishyura mu rugo kubera isanzwe. Kuki batayazi? Ariko nta tegeko. Kuki iryo tegeko kubera iki ridahari? Kubera ko uburenganzira kugira ngo tubeho ni umutekerezo kandi batabishaka nta kazi kabo. None se washyize muri icyo gitekerezo nta kantu wumvamo? Kuko umugaragu umukozi wa leta muke hari amafaranga bagomba kumukata umushahara, arabizi. Umuntu wese ukorera leta ntubaza gucumbika mu rupangu rwabo, hari amafaranga yinjiza kugira ngo aze mu rupangu rwabo. Rero binjira basaza bawe cyangwa bakuru bawe batatanga binjira. Amaturo mu by'ukuri n'ay'abagaragu, ni abagaragu batangaga, kandi ibyo nibyo pasiteri yavuze byarangiranye n'isezerano. Yesu yarabisobanuye ko abana batatu abana bebere mu mudendezo. Abana nta kibazo, ibyo by'amaturo rwose. Ariko umwana yatanga, ariko gutanga nta muntu uri kuza. Ariko yanabivuze ngo atanga kandi batanga papa we atavuze ngo batanga kuko ari mu rugo. Anashima kiriya kibazo ashima buriya watanze ari yabiri yakivugiye mu isezerano rya kera ari nyuma y'ubuzima yasanze bagira abarico bivugira ngo barangize igitangaza cy'ubu cyabaye nuko uracyajyana ibitambo aho uteranye imihigo ntabwo yabura, nta bitambo kuko bakuyeho ibitambo ngo bamare kugura itura baryo bakomeza hagasigara itura baryo kristo yabaye izo zombi yabaye ituro aba n'igitambo, ariko idini rikomeza kuzana amaturo rigura n'igitambo, kandi ibyo bintu zombi yabaye oya no kugira ngo wenda byumve ngira ngo tujya tugura
turashya wazagira nimugoroba nubwo dufata umwanya wo gucukura ibyo bintu bisa nk'aho ari ikibazo n'abaheburayo 10:5 ariko Yesu yavuze ko ukuri guhari rega niba tuvuga ngo icyaha cyavuye n'ibitambo na byacu n'uburyo byari ikibazo cy'icyaha ntabwo byari ikibazo cyo gukiranuka byari icyaha nabyo kuko Imana ntigeze ibishima ntabwo ati sinishimiye ibitambo byaha ari ibyokeje ari ibitambo by'ibyaha sinabyishimiye kandi barabitamba ubwo rero niba itarabyishimiye kandi barabitambye wowe kubigusubizamo urumva ibintu baba ariko niyo Mana yenda dukunda kuvuga hariya kugira ngo babone icyo batamenya rero twebwe ikibazo dufite hano by'ukuri nk'icyo kijyanye no gukiranuka ariko Imana yakoze nta n'ibindi bintu twebwe twirirwa tujya mu ni ukuvuga Yesu twamumenya tukaba turuhutse imirimo yacu yose muri ubwo buruhukiro n'ibyo byacu birangiriye pasitari ibindi bibazo se turangije hari tekereza ko byari byiza ko buri muntu wese agenda asobanukirwa kereza kukubera ikimenyetso nugera mu rugo ubonye umusaza wawe wakoze kuva watamusabye amafaranga akibwiriza akayatanga kereza kukubera ikimenyetso ko ari umwana mu rugo nawe rero n'uwo mwana mu rugo ntawe uzagutegeka gukora uzakoreshwa kuko uri umwana mu rugo ubundi abandi barakoraga bagahembwa kuko bakoze ariko igihe cy'ubukozi cyari kivuyeho tubaye abana tumaze kuba abana rero ntabwo dutegekwa ngo ntidukore umwana mu rugo amenya icyo agomba gukora ashakoresheje none ubundi ubu bakubwiriza gukura mu rugo waba urwaye waba urwaye ni ukuvuga ngo uwakijijwe wese ufite Kristo muri we Kristo ni umukozi ntabwo rero Kristo uri muri wowe hakwiye kuza undi muntu uhagarara imbere akubwira ngo kora ahubwo Kristo utuye muri wowe ni ugukoresha umwuka wera kandi ntabwo gusubiza mu bubata kandi ntabwo gusubiza mu bubata bw'abagaragu kandi uri umwana oya twebwe ababyeyi turabyumva dukorera mu rugo rero nk'abana ntabwo dukora nk'abagaragu aho rero niho dukorera kandi tugakora tutabwirijwe abandi bariya bitwa ngo barakora ntabwo ari ugukora ni ukwikunda kuko akora icya 10 n'amaturo 5 gira gutya uhabwa umugisha gira gutya ucuruze wunguke nutanga icya 10 uracuruza wunguke twe ntabwo dukora ngo ducuruze twunguke ahubwo twebwe ni Kristo umwuka w'Imana dukoresha akatwereka igikwiriye tudakoreshejwe ngo duhabwe ntabwo dukora ngo duhabwe dukora gukora ubuzima bwacu abana mu rugo bamenya ibikwiriye mu rugo bagakora ni umwuka wera ukubwiriza gukora si umuntu rero ntabwo uzacuruza ngo wunguke ntabwo uzagera gutya ahubwo Kristo muri wowe kandi umwuka wera rega ntabwo avuga iteka ngo kora noneho ubwira ati tuza ceceka cyane sesa ite konji kugira mwuka wera niwo gushoboza gutanga amaturo iyo wavuze amaturo iyo wamaze kuvuga amaturo uba wamaze gusimbuza icyuho cy'umwuka wera ahubwo baba bashyizemo itegeko umwuka wera atarimo ariko numva ku itegeko kuko itegeko riravuga ngo kora kandi iyo uvuze ngo umwuka ntagira ishusho idini ryo rizana ishusho icya 10 wiki icya 10 amaturo nta shusho igaragaza ikizakwereka ni uko niyo bakora ntabwo bakorera muri Kristo bakorera muri bo kuko bakoreye muri Kristo baba
bakora ku bw'urukundo rubarimo. Ntabwo umuntu yakwigisha ngo Malaki 3 haravuga. Malaki 3 harabwirwa abantu, harabwirwa bagomba guha bariya batambyi bari bahagaze mu kigo cya Kristo, kuko bari ibisambo batarekuraga, bagombaga gukoreshwa n'itegeko, batakubahiriza ririya tegeko bakavumwa wa muvumo. Ariko Kristo amaze kuza, Kristo aba muri twebwe. Gutura muri twebwe umuntu witanze n'icyo atata. Abafite Kristo baranitanga ubwabo, so gutanga gusa cyacu, batanga n'ubuzima bwabo. Aho rero niho duhagaze, aho niho tubwira abantu, tubagaburira Kristo, bamara kwakira Kristo, Kristo akaba ari ubakoresha, badasewe n'ubwoba ngo bizagenda gutya. Naho ubundi kimwe babazaga dusoza, batwigishije amategeko, batwereka ko aricyo cyaha, kandi amategeko ni twebwe ubwacu n'intekerezo zacu. Kuzana intekerezo zawe zizamutse uzishyize mu bikorwa, ugahita ushaka kuzijugunya kandi zaguturutsemo, ntizishobora no kukuvamo, kuko intekerezo zawe niyo mategeko, nicyo cyaha cyabavugaga, niyo kamere yacu. Rero kamere y'umuntu ntabwo ishobora kuvaho umuntu ahari, ihora ibirimo imurimo. Noneho rero icyazanye Kristo so kugira ngo ureke kamere yawe, ahubwo yaje kamere yawe yananiranye, aza kugira ngo atange ikiguzi cya kamere yawe, amena amaraso kugira ngo kamere yawe itsindishirizwe. Reka dusoze, turacyoje. Ariko nta n'uwacuruje ngo nanirwe no guhomba. Muri zo bacuruza hari Nyarugenge ukava mu zaho. Ikindi bari abapasiteri n'abayesikora nta mabandi, nta mabandi akora mu mufuka. Umuntu ugusabira umugisha we yawisabira, akaba gusabira umugisha ntande arashaka kugusabira umugisha. Umuntu uza kugusabira umugisha yamaze kumutandukanya n'Imana. Icyo ni cyane. Reka maze nkubwire, umuntu uza kugusabira umugisha yamaze gushyira mu rusika hagati yawe n'Imana, kuko nawe ubwawe ufite uburenganzira bwa cya gitambo kwihagararira. Urugero rufatika, ngiye mfite abana 3 barakuze, ni gute ushobora gusobanura yuko uyu mwana wanjye adashobora kukugenza yaza gusabira umugisha ari umuntu abe kuri wewe, gusabira umugisha kuri gihe kuri se we niki twese tunganya umugabane kuri uwo muntu. Ariko noneho hari uri ukubwira ngo ngenda gusengera ukire, njyewe ubwo ni ubuhesi kuri ubu basi turagusengera ukiteretse. Iyo watawe barakwirukana kabisa. Reka dusoze rero, banje kubashimira cyane, umutima udasanzwe kabisa.